abantu bategereje amateoneri yabo babaye selected umwaka washize mu mwaka w'2024 abantu kugeza ubu ngubo batangiye gucyuhaguzwa batangiye gucika ururondogoro nta kizere bafite cyuko bagomba kugenda ngo amateoneri yabuze ariko abantu bafite amakesi namba y'2024 barimo barandika bavuga ngo twihebye nabwo tuzaza ariko reka gukomeza kwiheba umuntu w'2024 urumva umuntu w'150,000 kuzamuka gutyo we ari bugenze ate ibyo byiyumviro wowe wikwiheba ndabizi neza simvuze ngo muzagenda mwese ariko icyo nzi cyo muzagenda muri beshi wajya kubona ukabona bohereje amateneri nk'imvura aramanutse mwese murabonetse kandi nta bintu byo gutinya ibingibi ni umukino w'amahirwe na bintu byo gutinya ngo uravuga ngo bimeze bite ariko icyawe ntawo kijya shuti yanjye cyawe ntawo kijya mutuze mureke guhangayika byose biragenda neza ku murongo uko Imana ibishaka kandi niba warabaye selected ukuzuza DS yawe ukabutegereje TNL ibyo si byo bizatuma urugendo rwawe rudakunda Imana yagubaye yagwesheje kuba selected ibyo ngibyo birahagije we tuza mwihangayika rwose mugume ku murongo mukore subscribe like na share ngenda bakubita ama update ama TNL naza ngomba guhita bakubita update vuba vuba kukanya mukaba muri online wowe gusa icyo usabwa kora subscribe ukore like na share usharinge nabandi bantu mureke kwiheba abantu bakeneye kugenda muri Amerika nago ari ibintu biba byoroshye ariko harabura amezi atandatu mureke kwiheba rwose mushyira umutima hamwe kubera yuko ari ambasade zikora mu buryo butandukanye ku buryo ambasade yo muri Congo nagari ambasade yo mu Rwanda bafite akazi gatandukanye kandi nyuma y'ibyo ngibyo bakora n'ibindi rero bashobora kuba bakira abantu mu buryo butandukanye ukaba wowe wumva yuko igihe cyawe ama ambasade arimo arakora gahora ariko hari igihe bizakunda bakohereza amatenera agahubuka nk'imvura wirashinga wikumva yuko byacitse kubera yuko amateneri batarimo barayatanga toeneri ziza mu gihe ukumva umwe aravuze ngo nayibonye undaravuze ngo nayo undaravuze ngo nayibonye igihe kizagera kora akazi ka utuje ureke kwiheba haracyabura amezi atandatu please mureke kwiheba rwose reka garuka ku bantu bakoze green card mu mwaka ushize bategereje kugenda mu mwaka wa 2025 abantu bategereje kugenda mu mwaka wa 2025 namwe mwicika intege green card result ziraza vuba ku itariki 5 z'ukwa gatanu mutuze murabona green card result ababaye selected batangire buzuze DS ni nyuma yo kuza DS bategereza amateneri yabo abantu mwese muzaba selected kuri green card yo muri uno mwaka ndasabye mwese muzanyandikire inbox yanjye mbashyire muri groupe mujye mumenya makuru agezweho kandi mugenderere imwe mu mujumwe kugira ngo mutagomeza muhanahana makuru adasobanuse njye mbahama update yakukanya wowe icyo usabwa gusa kora subscribe like na share usharinge unkurikire kuri Instagram yanjye nitwa King urahita umbona cyangwa unyandikire kuri nimero yanjye ndi bushyireho hasi wowe utegereze result numara kubona result ugomba kunyandikira muri hasi muri comment ushobora kwandikamo nabibona cyangwa ukanyandikira inbox nkaguha am update yandi agenda kurikira kandi mitambashyira muri group ya WhatsApp mugakorera hamwe mwese mukuza DS nyuma mugategereza amateneri yanyu ube gusa kora subscribe like na share ubundi stay on touch am update ya green card yihuse nzajyanya kugeza vuba vuba cyane wowe kora subscribe na gaciro kawe kugira ngo nawe ujye umenya makuru ari update cyane cyane bino bintu birakureba
wowe kandi nawe utarabona tunnel tuza rwose ni ibintu byoroshye cyane ziraza vuba kandi nababonye amatunnel bakaba tarabona retre ibasaba kujya muri ambassade muri interview namwe ni mutuze rwose ni ibintu byoroshye cyane nabyo biraza vuba wewe wihangayika gushyire mu mutima hariya n'abantu ba prince nabo harabura ameza biri gusa ngo twinjire mu buryohe mube selected ubundi dukomeza urugendo stay on touch ndabakunda.